kibi utagwa ubyuka igitondo n'umugoro ariko icyo utinzaho amaso yawe icyo utindamo ukugaburira umuntu wawe babantu babwe bamwimbere kuko rabafite bombi ufite umuntu wa kamere wa wundi wavukanye nawe ufite n'umuntu w'umwuka wakiriye cyangwa se wavutse igihe wabaga umwana w'Imana uri muragaburira iki wa kamere ntukeneye kumugaburira cyane kuko n'ubundi waramuvukanye ariko umwuka kuko yaje nyuma ukeneye kumugaburira cyane kandi imbaraga zimurwanye zimutsikamira ni nyinshi hari umutware w'iyisi wifuza kumutsikamira rero hamuruka ugaburira umwuka wawe uzahinduka Kristo utsinda birashoboka rwose ko umuntu yagira ubuzima ukiranuka imyaka n'imyaka bigatambuka Imana yacu itugirire neza tubonye kare akajambo kanditse muri Yakobo igice cya gatatu murongo wa gatandatu karimo karavuga ku rurimi ngo ururimi rumeze nk'umuriro rushobora gukongezwa na gehenomu kandi rukazana ubusango cyangwa ubumara mu mubiri wose twitegereje ururimi rwacu ushobora kuruvugisha rwakongejwe na kamere ukangiza ubuzima bw'umuntu yubwiye umuntu ijambo ribi yubwiye umuntu ijambo rimujyana mu gishuko buryo ururimi rwawe ruba rwakongejwe na kamere nako ruba rwakongejwe na gehenomu reka twebwe tubanze twivugire ku rwacu rugingo tutarakorwaho n'ururimi rw'undi muntu n'amagambo atuvuzeho wagenga ururimi rwawe ntihemere ko ururimi rwawe rukoreshwa na gehenomu iyo utarugenze ururimi rwawe rushobora kugucika rukavuga amagambo atangaje mbere y'uko abantu bagwa mu byaha bitandukanye byirari ritandukanye reka dufate urugero ku cyaha cy'ubusambanyi habanza gukongezwa ururimi ijambo umusore yabwiye umukobwa cyangwa ijambo umukobwa yabwiye umusore cyangwa umugore yabwiye umugabo cyangwa umugabo yabwiye umugore nuvuga ngo rishobora kuva ku rurimi rusa nkaho rusanzwe ruvuga amagambo asa nkasanzwe ariko gato gusa rugakongezwa na gehenomu mu ijambo rimwe ryoroheje kazageza umuntu mu cyaha cy'ubusambanyi atazabasha kwikuramo cunga ururimi rwawe ntiwemere ko rukongezwa na gehenomu ariko noneho birashoboka ko noneho wagwa mu mutego w'undi muntu nawe ururimi rwe rwakongejwe na gehenomu izi ngingo zacu zose zishobora gukoreshwa n'ijuru cyangwa se zigakoreshwa na kuzimu iyo tutabaye maso Imana yacu tugirire neza hari amagambo y'Imana tubona mu gitabo cya Yobu igice cya 31 murongo wa mbere yaravuze ngo nasezeranye n'amaso yanjye ngo nonese nabasha nte kwifuza umukobwa ni ukuvuga ngo yakoranye isezerano n'ingingo ze kugira ngo zitazakongezwa na gehenomu zitazakoreshwa n'imbaraga z'umwijima Imana yacu itugirire neza birashoboka ko wabamba irari ryawe kuko umubiri nta na rimwe uzashira irari umubiri ni kumeze niyo kavukire wawe nkakuriya Dawidi yihanye avuga ngo navukiye mu byaha mama niho yamzari uyu mubiri wacu wuzuwe n'ingingo zibasha gukora ibyaha ariko ngo abakristo Yesu barawufashe bagira ahantu bawubamba bagira ahantu wabuzirika buryo iyo ngeso buryo kamere wayizirika ahantu ntiyongere kukubuza gukomeza mu rugendo rwa Gikristo Imana yacu itugirire neza iyo turebye gatoya mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma igice cya 8 gatanu kugeza kuri karindwi harava karindwi haratubwira ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri n'abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira ba bantu babiri batugize nkuko nahoze mvuga uri bwiteho ni uzakuganza ngo ibya ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri wowe uri murita kubihe abakurikiza iby'umwuka nabo bakita ku by'umwuka nutinda wita ku by'umwuka umuntu wawe wo mu mwuka azabyibuha azagira imbaraga abashe gutsinda icyaha ariko niba amasaha yawe ubuzima bwawe ibyo utindaho ari ibyo uyu mubiri gusa umuntu wawe w'umubiri umuntu wawe wa kamere azakuganza kandi azagutsinda murongo wa gatandatu watubwiye ngo umutima wa kamere utera urupfu ariko umutima umwuka uzana ubugingo n'amahoro uko nita ku mwuka wanjye niko bizanyegereza iby'ubugingo kandi bikamesha amahoro muri uru rugendo ariko uko ntinda ku bya kamere yanjye ibyo kamere yanjye irarikira iby'umubiri wawe wifuza ngibyo ngibyo bizana urupfu impamvu bizana urupfu nuko bigeze umuntu mu cyaha no kumujyana kure y'Imana ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira uyu mubiri wawe ya kamere yawe wavukanye ryarari kubamo ntago rifite imbaraga zo kumvira Imana ikizagushoboza kumvira Imana nuko wakwita ku by'umwuka rero birashoboka ko waba umukristo utsinda umukristo utagenda usitara ariko ibyo byose biraterwa n'umuntu wagaburiwe barasa nk'abana babiri bahagararanye umwana umwe reka tumwite umwana w'umwuka undi mwana tumwite umwana wa kamere uhaye ibiryo byinshi ni uzagira imbaraga ni utazarwara bwaki uyu mwana wawe w'umwuka numugaburira azakomera azakura mu gihagararo azagwiza ubwenge
ubwenge azagira imbaraga uyu mwana w'umu utwageranya n'umwana w'umubiri cyangwa wa kamere nawe no mugaburira irari ukaryemerera rika kwinjiza mucyo ishaka cy'umubiri wawe cyose ugusabye gukora ukagikora ikirari ry'amaso rigukurira ntukibwire ngo garukira aho ngaho ntukibwire ngo ibyo ngibyo ntigicara mu mitima y'abana b'Imana ntukibwire ngo ibyo ngibyo sibyo nkwiriye gutekerezaho narakijijwe uyu mwana twageranya n'umwana wa kamere cyangwa se umwana w'umubiri azakura gwiza imbaraga nagwiza imbaraga uriya w'umwuka azatsikamirwa rero menya ukwiriye kugaburira menya ukwiriye gutindaho iyo tugaburiye umwuka ikiza cyabyo birikora umubiri agenda acogora agenda acika intege irarirekeraho kudutegeka ariko iyo twagaruburiye uyu nguyu w'umubiri tukamwemerera iby'amaso ararikiye bikinjira mu muntu wacu anwe imbere tukamwemerera ibyo byose byanduye tukamureka akabikora nk'uko ashaka aragenda agatsikamira wa wundi wo mu mwuka umuntu w'umwuka akagira intege nkeya ukaba umukristo uhorana irari mu mutima wawe ukaba umukristo w'umunyantege nkeya ukaba umukristo igishuko cyose kigeze imbere gihita gikubita hasi imana yacu itugirire neza nk'uko rero nigeze kuvuga ngo ntago byikora ntago biri otomatike icyumaze iminsi ugaburira nicyo kizakugenga birashoboka ko nawe wagira imbuto z'umwuka ariko kandi birashoboka ko n'imirimo ya kamere yakugumba urahitamo kugaburira uwuhe imana yacu itugirire neza ibyakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 32 harimo amagambo arimo ibanga ry'ubu butsinzi ibyakozwe n'intumwa 20:32 amagambo Pawulo yavuze haravuga ngo kandi none mbaragije imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo ribasha kububaka no kubahana ibiragwa nabejejwe bose arimo arababwira ngo abaragije imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo ribasha kububaka no kubahana ibiragwa nabejejwe bose iri jambo ry'imana rifite imbaraga byo kukubaka ukubakika rwose ndetse no kuguhesha amasezerano y'imana rero iyo dutinda mu ijambo ry'imana iyo tuvuga umunsi kuwundi ngo dusome bibiliya twige bibiliya dutinde mu ijambo ry'imana turyemerere igire umwanya mu mutima wacu nibyo kurya bishobora kubaka umuntu ariko iri jambo ritahabaye wa muntu wacu wa kamere utunzwe n'ibisanzwe utunzwe n'ibyo areba inyuma n'ibimukurura n'ibimuterira bitandukanye aragenda akaba ari we ugwiza imbaraga ariko umuntu wanjye w'umwuka afite muri we kubakwa n'ijambo ry'Imana imana yacu tugirire neza uko Pawulo yavuze ngo aturagije imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo rifite imbaraga zo kutwubaka wakubakika bwose ugashoboka tutaravuga ibyaha by'inyuma bigaragara ariko ikintu kibi kigashira mu mutima wawe irari ry'uburyo bwose rigashira mu mutima wawe ugahinduka umuntu wubakitse ugahinduka umukristo ijuru ryishimira ugahinduka umukristo ijuru ryirata birashoboka rero ko twagwiza imbaraga tukagira imbaraga zo gutsinda ikibi ikibi rwose ntikikubashe rero urimo uragaburira uwuhe muntu ese wowe ntabwo warambirwa n'ubwo buzima bwo guhora utsindwa ese wowe ntabwo warambirwa kugira ubuzima bubiri ubwo abantu bazi nk'umukristo n'ubundi uhishe amaso y'abantu atazi ariko bugenda bugenda bunyonga cyangwa se bumaraho ibyishimo byawe by'agakiza reka imana yacu tugire neza uyu munsi tugende tugaburira umuntu wacu w'umwuka kugira ngo agwize imbaraga hejuru y'umuntu wa kamere imana yacu itugirire neza reka turangize kuri iki cyanditswe kini mu rwandiko Pawulo yandikiye abikore none mu gice cya 2 ku murongo wa 14 haravuga ngo ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bwo mu mwuka ikizakubwira ko umuntu wawe wo mu mwuka arimo kugenda agwiza imbaraga no kuzishimira ibi bintu by'Imana no kuzishimira aya magambo yanditswe muri Bibiliya ikizakubwira ko umuntu wawe wa kamere awurusha imbaraga w'umwuka nuko ibintu by'Imana bizakomeza kuba ubupfu kuri wowe nuko uzumva amagambo ya Bibiliya nuko uzumva amagambo y'Imana nuko uzumva amagambo y'abigisha batandukanye ashingiye kuri Bibiliya ndimo ndavuga y'ukuri ukayumva ukajya wumva ari ubupfu ukajya wumva ari ugukabya uzamenye ko umuntu wawe wa kamere arusha imbaraga cyane umuntu w'umwuka dufite igipimo rero cyoroheje uko ngenda ngwiza gukunda iby'Imana uko ngenda kumva ibintu by'Imana mbikeneye ari iby'ukuri uko niko ngenda menya ngo umuntu wanjye w'umwuka arimo aragenda agwiza imbaraga ibintu by'Imana ijambo ry'Imana rizima ryanditse uko ugenda wumva ari ubupfu kuri wowe uko ugenda wumva ari nta bwenge bibirimo niko umuntu wawe wa kamere burya abagenda gurusha imbaraga umuntu wo mu mwuka ese uyu munsi uhagaze hehe ese ntabyo wiringiraga wizeraga mu ijambo ry'Imana ariko uyu munsi uvuga ngo burya byari igiturage burya byari ukutiga burya byari ubuswa naje kujijuka nagira ngo ngire ko iyo bimeze gutya uba uri mu kaga gakomeye uvuga ngo umuntu wawe wa kamere aba yarushije imbaraga umuntu wo mu mwuka ariko birashoboka ko uyu munsi wakongera kugaburira umuntu wawe wo mu mwuka hanyuma
umuntu wayo mu mwuka akongera agasabana n'Imana. Ibi ngibi by'Imana bikakubera ubuzima, bikakubera ibyo kurya ushakisha umunsi ku wundi. Ikindi kintu nanone kizatubwira ko umuntu wacu wa kamere yagwije imbaraga kuruta umuntu wo mu mwuka, nuko tuzaba twumva ibintu by'Imana biturambiye, bitakituryoheye, tutagifitemo imbaraga. Wa muntu wa kamere burya aba yagaburiwe yahazi. Habwo umugaburira biciye mu maso yawe, icyo werekeje amaso ntuyagarure kandi cyari kibi. Habwo bigaru umugaburira biciye mu bitekerezo byandiwe watuje mu mutima wawe bikahaguma. Habwo ubigaburira wicaye mu biganiro bibi. Burya birya byose bifite icyo bikora ku muntu wacu wa mwimbere. Imana yacu tugire neza. Ubwo ukeneye kuba umukristo utsinda, ubwo ukeneye kuzarangiza urugendo neza, nagira ngo urebe umuntu wawe urimo ugaburira, wite ku muntu ugaburira. Ugaburire umuntu wawe wo mu mwuka kugira ngo umukristo ufite imbaraga. Nta muntu n'umwe wabyawe ubwa kabiri, nta muntu n'umwe wavutse ubwa kabiri utarahawe imbaraga zo gutsinda icyaha. Icyaha kikwizingiye uyu munsi wagitsinda. Wamara umwaka utakigwamo, wamara ibiri, wamara iminsi usigaje hano ku isi kitakigutsinda. Ariko biraterwa n'icyo uri mugaburira umuntu wawe. Nuvuga ngo hari umuntu umwe iyo tutamugaburiye ugenda akanyunyuka. Umuntu w'umwuka iyo tutamugaburiye aragenda akanyunyuka akamera nk'uwarwaye bwaki. Umuntu wa kamere akagenda akabyibuha, kuko kudasenga biramubyibushya, kudasoma ijambo ry'Imana biramubyibushya, kudaterana n'abera bibyibushya umuntu wa kamere, kuko isi iragenda ikamwuzura. Mwibuke ko hari undi mwuka ukorera mu batumvira. Hari umwuka wa Satani wifuza ko umuntu wa kamere yaganza akagira imbaraga kugira ngo ubashe gukorera Satani neza. Ariko kandi n'ijuru riragushaka, ryifuza ko wagaburira umuntu wawe mu mwuka kugira ngo ubashe kumvira Imana no gukorera ijuru neza. Umwami Yesu abaho umugisha abagirire neza. Reka nongere nkubaze ngo ugiye kugaburira uwuhe, n'uwuhe uri bubehe ibyo kurya, kuko bafite ibyo kurya bitandukanye, bagaburirwa n'ibintu bitandukanye. Niwemera ikintu cyose umubiri wawe urarikiye ukakinjiramo, ukemerera rigatura mu mubiri wawe, umuntu wa kamere azagwiza imbaraga, azakugwisha mu cyaha igitondo n'umugoroba, azakwanganisha, azagutuza mu byo wari waravuyemo. Ariko nugaburira umuntu wawe wo mu mwuka ukamutindanya n'Imana, iri jambo rizakubera ibyo kurya bigutunga, iby'Imana bizakuryohera, urugendo rw'agakiza uzarugiramo amahoro n'uburyohe bwinshi. Umwami Yesu abaho umugisha abagire neza. Reka dusenge, ariko ndakwinginze nubwo dusenga kugira ngo ufate icyemezo, ugire umuntu wawe wo mu mwuka wiyemeze kujya kumugaburira. Ntabwo nakubwira ngo ufate icyemezo cyo kugaburira uwa kamere oya, ahubwo ufate ryari ry'umubiri wawe uribambe, ugire ahantu rizirika, uvuge ngo iri ntizongera kuntegeka. Amaso yanjye ntazangwisha mu cyaha, amagambo yanjye ntazanyinjiza mu nzira mbi, amagambo mbwirwa n'abandi ntazanyobora mu bibi. Uyu mubiri wanjye sinzemera ko ukoreshwa ibibi. Ariko ibyo byose nkwibutse ko uzabishobozwa n'uko umuntu wawe wo mu mwuka ari ufite imbaraga kurusha uwa kamere. Umwami Yesu abagire neza. N'icyemezo umuntu yafata cyo gukizwa neza akamaramaza umuntu wo mu mwuka, akamugaburira akarusha imbaraga wa kamere. Iyo utamurushije imbaraga, ikishuko cyose n'icya cyose cy'ipresence imbere yawe wisanga wakiguyemo. Umwami Yesu abagire neza. Umwami Yesu abashoboze. Ukeneye kuba nawe umukristo utsinda wuzuye imbaraga z'Imana. Ijuru rikakwishimira, ijuru rikakunezererwa. Ntube igikoresho Satani akoresha, kandi waramaze guha Yesu ubuzima bwawe. Murakoze. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimira andi mahirwe utwongeye yo kumva ijambo ryawe. Turagushima andi mahirwe utwongeye yo kugaburira umuntu wacu wo mu mwuka. Turagusaba imbaraga. Ndasabira abahungu bawe n'abakobwa bawe imbaraga, kugira ngo bagire imbaraga zitsinda ikibi. Ye ku mukristo ugwa byuka igitondo n'umugoroba. Reka uyu munsi imbaraga zimanuka mu ijambo zimumanukire, abashe kugaburira umuntu we mu mwuka, kugira ngo abashe gutsinda kamere. Irari ry'isi, irari ry'uyu mubiri ntiryongere kumutegeka ngo abe umuntu ugwa abyuka. Muhe imbaraga zitsinda, muhe imbaraga zinesha, muhe imbaraga zo kugaburira umuntu we mu mwuka igitondo n'umugoroba. Ye kuba umuntu agaburira rimwe mu mwaka, ye kuba umuntu agaburira rimwe mu kwezi, kuko namugaburira gake gake umuntu mu mwuka rwose azanyunyuka kandi agira intege nkeya. Ibintu byo mu isi bizamubasha, ibyago n'amakuba bizamukubita hasi, ariko umuntu wo mu mwuka nagaburirwa, imitego yose mwa Satani azabasha kuyisimbuka, ibyago n'amakuba isi izana imbere ye azabasha kubitsinda. Ndakwinginze ngo uhagurutse abahungu n'abakobwa biteguye kugaburira umuntu wawe wo mu mwuka, kugira ngo batsinde iby'isi. Nujya guhamagara mu buzima bw'abana bawe, abahungu bawe n'abakobwa badukurikira hirya no hino, bagwiriza imbaraga mwami. Garagara mu buzima bwabo, abafite ibibaruhije ubatsindishirize, abafite ibibagoye muri uyu mubiri ubaha imbaraga zo gutsinda, ubagwirize ibyiringiro muri wowe, kugira ngo baneshe imiyaga n'imiraba yose umwana Satani arimo abateza. Mwami tubonye kuvuga ngo nuhabwe icyubahiro mu buzima bwacu, n'utwigarurire kuko iwawe hari ibyiza bisa. Urakoze Data, mu izina rya Yesu dusenze, amen.